Ndagushimiye nshuti mukunzi wowe ukunda gukurikirana ibiganiro byacu umunsi ku munsi kuri ino channel yacu yitwa Inkuru Ishimishije Official. Uhawe ikaze kuri ino channel yacu Inkuru Ishimishije Official, kandi nanakwifuriza kugira umwaka mushya muhire w'ibihumbi 2025. Uyu mwaka rero uzababere umwaka mwiza w'imigisha, muzahahe muronke. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe inama zagufasha kugera ku iterambere ryiza, ugatangirana n'uyu mwaka mushya utangirana n'iterambere, kandi uno mwaka ukazawusoza ugusigiye ibintu byiza bifatika. Tugiye kurebera hamwe inama zagufasha. Gutangira umwaka neza bisaba igenamigambi ryiza no gushyira mu bikorwa ingamba zishobora kugufasha kugera ku ntego zawe. Dore inama zagufasha kugera ku ntego zawe. Subiza amaso inyuma. Reba ibyo wagezeho umwaka ushize. Ibi bizagufasha kumenya ibyo ukwiriye gukomeza no gukosora cyangwa ibyo ugomba kwitaho cyane. Inama ya kabiri, shyiraho intego zihamye. Tangirana umwaka ufite intego nziza zifatika, zigaragara kandi zishobora kugerwaho. Zishushanye neza kandi uzimenye uko zikurikirana. Inama ya gatatu, tegura ingengabihe. Gushyiraho gahunda mu buryo ukora ibintu byawe neza bikurinda guta igihe. Inama ya kane, tangirira ku bintu by'ingenzi. Niba hari akazi cyangwa intego zihamye ufite, zihatire kuzitangira hakiri kare kugira ngo bitaguhagarikira cyangwa se bitahagarika ibindi wiyemeze gukora. Iyo utangiranye umwaka ushyiraho ibintu by'ingenzi ugomba gukora, bigurinda kujaragurika ujya mu bintu bitari ngombwa. Indi nama ikurikiyeho, fata igihe cyo kwita ku buzima bwawe bw'umubiri n'ubw'umutima. Tangira ujye urya neza, ukore siporo, kandi ufate umwanya wo kuruhuka. Ibi bizagufasha kugira ubuzima bwiza, kuko ibintu byose ubigeraho wabanje kugira ubuzima bwiza. Vugurura imibanire yawe. Imibanire yawe myiza n'abandi irafasha mu buzima. Subira mu nshuti zawe, ba umunyakuri kandi ugerageze gukora neza, ubane n'abandi bose amahoro. Jya wishimira intambwe zose ugezeho. Kuvuga ngo nimba hari ibintu ubona wabashije kugeraho, jya ubisuzuma neza, ubyitegereze, maze ufate igihe cyo kwishimira ibyo bintu byiza wagezeho. Inama ya munani, hindura imyumvire. Tangira umwaka utekereza uburyo bushya. Emera guhindura ibintu byakunaniye, kandi witegure kwakira ibyiza biri imbere. Inama ya cyenda, shaka inkunga. Niba hari ibyo utazi neza cyangwa se hari n'ibyo ubona utabasha kugeraho, shaka inkunga mu muryango wawe cyangwa se mu bavandimwe. Nimba hari ibigusaba kuko ubikorana ubuhanga, ifashishe abahanga babizobereye bakugire inama. Inama ya nyuma. Ino nama niyo inama nziza y'ingenzi. Ibintu byose wateguye biragize Imana. Ni ukuvuga ngo ibintu byose wagiye ukora biragize Imana. Wishimire ibyo yakubashije kukugeraho, ibyo ubona Imana yagushoboje kugeraho biyishimire, kandi uyiragize n'ibiri imbere. Nukoresha izi nama neza, uyu mwaka w'ibihumbi 2025 uzawubasha kuwutambukamo neza, ugusigira iterambere ryiza kandi rirambye. Amahoro y'Imana abane namwe. Ndabararikira gukora share, mukore subscribe kugira ngo mujye mubasha gukurikirana ibiganiro byacu umunsi ku munsi. Murakoze.